kaze na none kuri Bass Drive TV. Uyu namwe musa mumenyereye tubageze ibiganiro bitandukanye. Hamwe nagiye Dorothe Uwimpuhwe. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byisho byacu byiza kandi nkomeje gushima buri muntu wese ukomeza kubana natwe udushyigikira akora like, akora subscribe, akora share rwose ni inkunga ikomeye mwa muduhaye ndetse namwe mukora comments rwose abatubaza ibibazo inbox ni ukuri muracyakomeza guhabwa ikaze. Turakomeje mu byigisho by'amabanga y'urugo. Biragaragara neza yuko abantu benshi bafite ibibazo mu mabanga y'urugo ariko nyamara imiti ibihari itandukanye. Niyo mpamvu nanone nzanye undi muti ubasha gufasha mu mabanga y'urugo. Si cyo cyonyine gusa ukora ahubwo n'ibindi bintu byinshi bitandukanye. Umuti rero tugiye kwifashisha ni sereri. Sereri ni igihingwa kimenyerewe ku isi yose. Sereri ni umuti ukomeye abantu benshi batazi by'umwihariko ku bagabo. Abagabo bafite ikibazo cy'amabanga y'urugo, inkoni y'ibyishimo igwa vuba. Abagabo bafite ikibazo cyo gusoza amabanga y'urugo vuba ndetse n'abadamu rwose bitagenda neza mu mabanga y'urugo bitewe n'ibintu byinshi baba bafite. Rero niyo mpamvu nkunda kuzana ibintu byinshi bitandukanye duhinduranya kuko buri ushobora kuba utabonye kimwe ariko ukabona ikindi. Mbere y'uko nkomeza ku bijyanye na sereri, reka tubanze turebe ubushakashatsi nakoze. Ese wambaza ngo nabukuye mu kihe gitabo? Nabukuye muri cya gitabo cyitwa Guide des aliments et de leur pouvoir curatif, volume ya kabiri, page ya 248 ndetse na 249 cyanditswe na Dr. Georges Pamplona Roger. Ndetse n'ikindi gitabo kindi njya nkunda gukoresha ni Guide des plantes médicinales volume ya kabiri cyanditswe na Dr. Georges Pamplona Roger kuri page ya 562. Niho rero tabasha gukura ubushakashatsi. Saho ho bonyine hari n'ibitangazamakuru bitandukanye, icyame n'ikitwa organicfacts.net, ikindi kitwa Menakrish Nabdev cyasubiwemo na Emily Both wa 14 ukwa gatanu muri 2021 ndetse n'ikindi kitwa healthcare.com byanditswe na Daniel Preyato ndetse bisubirwamo na Julian Kubal. Ni ibintu rero byiza byarakozwe ku wa 13 z'ukwa 11 2020. Rero ni ibintu rwose bimenyerewe abantu benshi bakunda gukora ubushakashatsi babivugaho kandi bakanabyandikaho. Sereri rero ni igihingwa kimenyerewe rwose kandi nk'uko mubibona kimu muryango wa persil. Sereri rero rwose ifite ibintu byinshi bibasha kudufasha mu mubiri wacu by'umwihariko ufite gifite energy, proteine, hydrate de carbone, hakabamo fibre, vitamine ya A, vitamine ya B1, vitamine B2, vitamine B6 mu byibuke nkunda kwikoresha cyane bujyanye n'amabanga y'urugo ni umuti ukomeye cyane. Vitamine C, vitamine ya E, umunyu wa calcium, umunyu wa phosphore, magnesium, umunyu wa fer, umunyu wa potassium, umunyu wa zinc ndetse n'umunyu wa sodium. Sereri rero ni ikintu gitangaje ngira ngo mukomeze kumenya neza yuko nk'uko nkunda kubaha ibihingwa bitandukanye ubasha kutabona kapisine ariko se sereri wazibura. Ubasha kutabona watermelon kubera ko ihenze ariko se sereri wazibura. Ubasha kutabona imbuto z'imyungu cyangwa se za pumpkin ariko se sereri ushobora kuyibura. Bivuze rero impamvu ngenda mbihinduranya ni uko nzi neza yuko ushobora kubura kimwe ariko ibindi ukaba wayibona kandi ku giciro kiri hasi cyane. Hirya rero ya biriya bintu sereri ifite nk'uko twabibonye ibintu byinshi ziriya vitamine n'imyunyu nkunda kubivuga mu bijyanye n'amabanga y'urugo ariko noneho sereri by'umwihariko kugira ngo kibe igihingwa kibasha gukora umuti mu mabanga y'urugo ku bagabo yiganjemo ikintu cyitwa androsterone. Ni umusemburo wa androsterone, ni umusemburo utuma umusemburo wa testosterone ukorwa byihuse mu mubiri w'umugabo.
ndetse no ku badamu uwo musemburo urakenewe kubera yuko uri mu bintu nabyo bituma amabanga y'urugo akorwa neza. Ubwo rero ku muntu ufite uwo musemburo wa androsterone ku mugabo iyo uhagije bituma amabanga y'urugo adapfuba. Ni ukuvuga ngo inkoni y'ibyishimo igira uburebure bwiza, umubyimba mwiza, kandi noneho ntibashe kugwa vuba mu gihe cy'amabanga y'urugo. Kandi nanone ifite imbaraga mu gukora sperme, ariya matembabuzi asohoka mu gihe umugabo arimo gusoza. Izi sereri rero zibasha gutuma hakorwa sperme nyinshi, kandi noneho zikanihuta, noneho kubera yuko ifite ubushobozi bwo gukosora turiya dutsi dutoya cyane twihutisha amaraso mu myanya y'ibanga, by'umwihariko ku bagabo ndetse n'abagore. Niyo mpamvu rero gukoresha sereri rwose ni umuti ukomeye, kandi nanone ifite umwihariko wo kugabanya tension cyangwa se hypertension, ukiza hypertension. Abagabo rero bakunda kugira ikibazo cya hypertension, uyu ni umuti ukomeye, kandi twabonye neza yuko hypertension ihari amabanga y'urugo ntabwo akorwa. Ku badamu no ku bagabo ubwo mugomba kubikoraho neza mukabyitaho. Sereri rero ikiza ikintu cyitwa erectile dysfunction in general, muri rusange ikiza iyi ndwara y'abagabo batajya baramba mu mabanga y'urugo inkoni y'ibyishimo ikwa vuba. Hari abagabo bamaze iminsi babimbaza cyane cyane abashatse vuba, hari ibintu muba mugomba kumenyera gukoresha kurya kugira ngo ibi bintu bibashe gukorwa neza. Sereri rero ifite ibintu byinshi ibasha gukiza hirya yo kuba yakiza ikintu cyitwa amabanga y'urugo. Ikintu cya mbere, ibasha gufasha abarwayi bagute, abarwayi ba diabete, abarwayi b'umutima nk'uko nabivugaga, ndetse n'abantu bashaka kunanuka. Gukoresha sereri kenshi ugira cholesterol nziza mu maraso, noneho rero imbi ikagenda isohoka kuko ufite n'ubushobozi bwo gusohora imyanda mu maraso. Nanone ikabasha gutuma nta bintu by'ibibyimba byimba ubasha kugira. Nk'abadamu bakunda kurwara biriya bibyimba byo mu mara, sorry, mu mura, rwose sereri ni umuti mwiza ubasha kubikurinda. Nanone sereri ibasha kuba inshuti y'impyiko, ivura impyiko. Ubyibuke neza impyiko zidakora neza ku badamu amabanga y'urugo ntakunda, kubera yuko mudamu adashobora kujya gute no kugomoroka bidashobora gukunda. Bivuze rero ngo sereri irakosora n'impyiko. Ibasha nanone gufasha imitsi yipfundikamo amaraso, kuko twabonye ko ikosora imitsi yose itembereza amaraso, noneho amaraso akagenda yihuta. Ubwo rero n'abarwayi ba rubaga impande ibintu by'ibibyimba byimba nka gute, twabonye neza yuko gute ibasha kubyimbisha ku ngingo. Ubwo rero bivuze neza yuko umuntu ukunda gukoresha sereri abasha gukira izo ndwara zose. Nanone kandi ikabasha kongera ubudahangarwa bw'umubiri. Umuntu rero utabasha gukoresha sereri by'umwihariko umugore utwite, uramenye niba utwite ntujye ukoresha sereri, kuko sereri ibasha gukuramo inda. Hari abantu benshi buriya bajya bakuramo inda zikiri ntoya mu mezi kugeza kuri atatu, bakayoberwa impamvu, nyamara ubirebe yuko atari ukubera yuko ukoresha sereri. Ubasha no kuvira ku nda bitewe n'uko ukoresha sereri, kandi iyo waviriye ku nda ubasha no kugira gute kuyivanamo. Tugiye kurebera hamwe rero uburyo ki tubasha gukoresha sereri. Sereri se ibasha gukoreshwa gute? Ikintu cya mbere, ibasha gukoreshwa ari mbisi. Sereri ubasha kuyikoresha ari mbisi, noneho rero ukayisya, wayisekura cyangwa ukayisya ugakamura igice ukavangamo n'utuzi, noneho icya kabiri cy'igikombe cyangwa se cy'ikirahuri ukabasha kukinywa nyuma yo kurya. Ndetse ubasha no gutogosa sereri n'isupu y'imboga, ukavanga sereri na persile ndetse n'amashu, rwose ukabasha kubinywa rwose nta kibazo. Ubasha gukora infusion na magarama 5 kugera ku 10 mu itasi y'iki y'amazi abize, nono ugatereka, nono ukanywa nyuma yo kurya. Ubasha gukora jus nono ya sereri, ubasha kuvanga sereri ushyize muri blender, ubasha kubuyifite wazironze cyane ukavanga na pomme, ukavanga n'izindi mboga zitandukanye, washyiramo karoti, washyiramo kokombre, kandi byose mubyibuke twarabyize yuko ari umuti ukosora amabanga y'urugo. Ibi rero nibyo nabashe kubona
ribasha gufasha ku muntu wari we wese ufite ikibazo mu mabanga y'urugo ndetse na zira rugara zose twabonye rero kwirinda biruta kwivuza umuntu ukunda gukoresha ibyatsi reka mbibabwire neza na kibazo na kimwe yagira mu mabanga y'urugo abantu rero mugisha kakiri kare mukiri batoya ubijyanye n'amabanga y'urugo mutari mwaba aba expert mwimenyereze kurya ibiryo kuko ibiryo ni umuti urenze imiti yose mushobora kubona kwa muganga ubyibuke neza yuko n'imiti bakoresha bakora bakoresheje ibimera ni ngombwa rero yuko mwitabira iki kintu kiki cyo gukoresha ibyaremwe seriri rero ni umuti mwiza ndawugushishikarije wewe mugabo ndawugushikarije wowe mugore kugira ngo kwisahane seleri nige ibura birashoboka yuko utashobora kubona seleri buri munsi ariko ibintu byose ngenda mbigisha mbagira ngo mubisimburanye nibura buri munsi ufite ibintu wakoresheje rero ibintu bidahenze bikoreshe kenshi gashoboka ni seleri ni bitunguru by'umutuku kuko buri munsi nabikoresha ni inyanya ni makaroti na makokombre ibyo byose mubikoreshe buri munsi maze murebe ko ibintu bidakoreka neza abantu benshi bajya bamu buhamya yuko kuva bakoresha ibimera amabanga y'urugo arimo gukosoka rwose ni ubuhamya abantu benshi bama ariko nk'umuntu nzi neza yuko nabikoresheje kuva muri 88 na kibazo na kimwe yangira mu bisanzwe by'indwara uretse indwara ntabasha gukontrola ariko nazo iyo zije kubera ko nkunda gukoresha ibyatsi zita zigenda ubwo rero si uko ntajya kwa muganga niyo ndwaye njya kwa muganga bakambwira ikibazo mfite ngahita nza mu bitabo byanjye ngahita nshaka iki imiti irimo ibyatsi ndetse n'ibiryo ibi rero ni bo baganga banjye bakuru ababyanditse ni Dr. Georges Papronaroje n'ibitangazamakuru ngenda nsoma biba byakoreye ubushejwe n'abadokteri niyo mpamvu rero nkunda gukoresha ibimera ese hari ikindi kintu ushobora kuba wambwira mu byo tavuze nyandikira muri comments niba umushya kuri channel kora like kora subscribe cyangwa se abone kandi ukomeze gufasha abantu benshi basangiza ibyigisho bya gico kwara namwe bari kumwe nanjye dofate uwimpuhe naho utaha muri video ikurikira bye bye.